Bitabiriye siporo rusange siporo ya Kigali Night Run uyu munsi ni siporo yo kugawe fata gusa on siporo nziza muri rusange aho ubona abantu babiriwe mu kazi kenshi ubundi batumenyereye ko siporo iba kabiri mu kwezi aho tumenyereye kwitanga ku manywa ariko noneho iki ni ikintu cyiza kuko hari abantu bakora ku cyumweru batabasha kubona umwanya wo gukora cafe day so uyu rero ni umwanya mwiza wo kugira ngo nabantu bavuye mu kazi nimugoroba aho kugira ngo bagende muri gahunda zitandukanye zi spending amafaranga biba byiza iyo baje muri siporo kugira ngo umubiri wabashe kuruhuka neza kuko abantu benshi babiriwe mu office biriwe bicaye abandi batabona kenshi umwanya wo gukora amasiporo uyu rero ni umwanya mwiza umujyi wa Kigali ndetse na Leta y'u Rwanda kufatanya na MTN Rwanda babashe gukora kugira ngo tubashe gukora siporo nijoro kuko urabona ko ugeranije na Car Free Day buri munsi mu gihe buri cyumweru ubu nibwo ubona ko haje abantu benshi urabona mvoma ni nyinshi ugeranije n'ukuntu ku cyumweru biba bimeze kenshi so rero ni ibintu byiza twishimiye tukaba tunasaba ko byibura byajya biba kenshi kuko urabona iyo abantu bacitse akazi nimugoroba baba bari free kandi bakaza ari benshi siporo ya nijoro Kigali Night Run is very good. It's my first day here, yeah. And I was received with this wonderful people, yeah. And I enjoyed this day, it's great. And yes, thank you for inviting me to this event. It's great. Thank you. Murakoze ni siporo ya mbere dukoze muri uyu mwaka w'2023 Kigali Night Run. Bitabiriye abaturage benshi mu mujyi wa Kigali. Twasanze haje abaturage barenze gato 5,000. Ni igitangaza ni byiza cyane ko ubona ko bari banyotewe no kongera guhura ariko bagakora siporo murabibona ko harimo urubyiruko rwinshi cyane dukomeze no gushyiramo imbaraga kugira ngo ubukangurambaga bukomeze bajye babyitabira kenshi kurushaho umuntu akurikije ubwitabire yakumva ko kenshi cyangwa se yabona ko n'ubundi abaturage bagenda biyongera agiye gukorwa ikintu kugira ngo yo dukoze siporo kenshi usibye ko ari na byiza kugira ngo tubungabunga ubuzima bwacu ariko noneho no kugira ngo tunakumire za ndwara zitandura ziterwa n'umuvuduko w'amaraso cyangwa se kugira isukari nyinshi cyangwa nkeya mu mubiri no kugira gusa ngo habeho no kuba dufite ubuzima bwiza nk'abanyamujyi babemo bafite n'ubuzima bwiza icyo twakomeza gukora rero no kugira ngo ibikorwa nk'ibya siporo ari Kigali Night Run Ica Free Days ziba kabiri mu kwezi ni Kigali Night Run ndetse n'ibindi bikorwa by'ama clubs atandukanye mu mikino itandukanye tugiye kwagura bimwe mu bibuga cyase tunabikore tubibyaza umusaruro mu bibuga bitandukanye ahantu batandukanye dukorana n'ama federation atandukanye mu mujyi yaba ari za tennis yaba ari football cyangwa basketball kugira ngo muri za disciplines zitandukanye abantu bakomeze bakore siporo bishime ariko cyane cyane tunagira ubuzima bwiza